Perezida Ndayishimiye twikojeje mu karere aragira ati igihugu cy'u Burundi nicyo cya mbere gikize ku isi gaho rero kurusha ibindi ngo ngwiki ariko uyu perezida ko muri biraranditse ngo ahirwa bakene ku mutima nivumbira iriyo aho ivumbira igenje n'imihanda yabo ntikoze perezida Evariste Ndayishimiye none se yashingiye gute Perezida bari muri Eden cyane Perezida Ndayishimiye mu pasteur ndamukunda aransetse mu pasteur kandi nakuye uyu mu president aransetse ibintu byose abigira brag rero umva kuntu rero yababwiye Perezida Ndayishimiye Evariste yashimiye yashimangiye cyangwa se Ndayishimiye yashimangiye ko nta gihugu gikize kurusha u Burundi ku isi anavuga ko yabimenyesheje banki y'isi ko nta atagikeneye imfashanyo kuko igihugu cye kimaze kugera ku rwego rwo kugoboka no gufasha ibihugu bikennye si ikintu kirenze se raporo ya banki y'isi yashyize igihugu cye ku mwanya wa mbere mu bihugu bikennye ku isi muri uyu mwaka bikennye Tiriko segundu yu prezit Yo raporo ngo yarayinenze avuga ko yakozwe n'abanzi b'u Burundi Ye Arangije ati nta nkunga zanyu Ibi yabigarutseho ku itariki ya 25 kwakira 2024 ubwo yafunguraga urugomero rw'amashanyarazi rwa Kabu ya 16 ruri mu ntara ya Cibitoki Sumva atari gufungura urugomero rutuma kugeza kuri ubu ngubu muri iki gihugu bafite umuriro w'amashanyarazi bataragera no kuri 5 ku ijana ntabwo baragera kuri 5 ku ijana ukambwira ko igihugu gikize ngo nta gihugu na kimwe gikize ku kirusha ku isi atera inkunga na Amerika si bigeze kuba navuga ngo umuntu wese urwanya iterambere ry'u Burundi ni uwikuzemo uyu manda y'ibizarangira ryari harya si imyaka 5 nabo ubu hasigaye ndacyahari harya nkuru nziza apfuye 2021 oya cyane 20 na 21 sibwo hari muri corona corona ni yatangiye muri 2020 naho muri 2020 ubwo umwaka utaha manda y'imyenda birangiye imyaka 5 mana simba beshye uyu mu perezida kugira ngo Burundi butere imbere batazongera kumutora kubera umuntu abantu baragera muri 5% bafite umuriro bonyine ku ijana none ari kwicara mu gihugu cye kirakize kurusha ibindi ku isi ubu si ugushuka abaturage ariko barakize nyine we ndabyumva barakize naho nabyibuka mu minsi ishize abwira abaturage ngo murataka inzara ngo ngiye iwanjye mfise amatoni y'imiceri mfise amatoni y'ibiyoba mfise ati namwe mugende murondere ibyanyu ati mwebwe muravuga ngo hari inzara ibyo nabikuye none umva ukuntu yavuze ngo igihugu cye kirakize ku isi nicyo cya mbere mu by'ukuri n'amagara kigenda muri kaburimbo n'imihanda idakoze nta n'amatara bafite Burundi moto baziciye mu mujyi ariko amagara ibyo byabiciye uyu muyobozi yakunze kugaragaza ko abavuga Burundi abavuga ko abarundi batishimye ngo ari abemeye kuba abacakara b'u Rwanda kuko babayeho mu kababaro k'abanyarwanda nitwe tubayeho mu kababaro na isuku mu mujyi ntayihari ni ukuri uraca uri kurya igisheke ni nka hariya ruguru ati ibindi bintu mwe muravuga ngo mufite inzara mwagerageje mukarya ibifukera mukarya iminyorogoto n'ibindi kandi babirya mwe kubera iki mutabirya byabatwaye iki ati hano bababwiye ko byabica uyu muperezida bari gushuka abaturage kubera ntabwo ubu kandi nabo baravuga ati nibyo none se ubu namwe tuvugisha ukuri igihugu cy'u Burundi nicyo cya mbere gikize ku isi tutaretse kubeye ngo kuva ubuhinde bwabafasha muri 2015 ahana ngo ubukene bwahindutse amateka mu Burundi niko bwana Varisito yavuze ni ukuri aho
ahubwo baracyakeneye gufashwa. Ibyo byo barabikeneye kandi ariko bagomba gufasha ibindi bihugu batwiteremo se sha. Twe niba duho gufasha bafungura umupaka ibindi tuzirwari tuzimenye. Aduho gufasha gusa badufungurira imipaka ubundi barebe. Nukuri njyewe pe simbabeshye hariho umuperezida ushuka abaturage ayoboye uyu we umva uri kumbwira nta muriro mfite ngo dufite igihugu gikize ku isi hasi ko mu Rwanda turimo ahantu bagira umuriro uri stable cyane unahoraho igihe cyose na interineti ihari ntiwabonye sinagiye gushize wa mujama wo muri Nigeria nta kiruta imana umwe ari kwa Kingsley n'umukomedi arimo yaza mu Rwanda bwa mbere akavura karaguye arasohoka muri apartement kajya afata video yerekana hanze ati imvura irimo iragwa n'umuriro uhari ati yampaye nka data nibaze ahandi hantu nyine direct imvura ikigwa umuriro burabura nta interineti iri Burundi tubarusha interineti buriya nabumbwire twagiye kugira ngo uposting ifoto igeho ni amasaha ibyo ngibyo nyine urumva ibyo nta nubwo ari ikibazo gikomeye cyane ibyo nta nubwo ari ikibazo gikomeye cyane ikibazo ni uguhakana ko ibyo bibazo bitanahari kuko buryo ujya gukira indwara arayirata. So erega reji njye nshobora kuza nkicara nkavuga ngo njyewe kubera ko mbona icyo nkeneye icyo nshaka nta kintu n'iki na kimwe nifuza nkavuga yuko iby'abandi ntibiba bikureba iby'abandi ntibiba bindeba none se uyu murangira ko uyu perezida iby'abandi ntabwo bimureba none se nimba akavuga ngo njye muravuga ko ibintu bihenze ibyo ndabibwirwa ni kibanye mfite ibigega by'ibishyimbo mfite ibirayi mfite ibigori urambwira yuko nkennye gute nkaze urumva umuntu ni igiki kindi yaza akakubwira jean cyokora ngiye mba mbabaye nukuri kuko iyo ntekereje ukuntu iyo ngiye Burundi uca ku bantu bari gusabiriza benshi i Kigali barahaba ariko benshi ariko twebwe ntabwo turi kuvuga ngo igihugu cyacu nicyo gikize twe ntabwo tujya tubihakana ko tunakeneye tumerewe nabi cyane ariko ejo bizakunda ejo n'ejo bundi ariko uricaye bro abantu baracyavuma amazi bagira gutya icyuma bamwe barayavoma mu masoko uri kumva ku mihanda nta mihanda mufite bro nta mihanda ihari pe n'agahanda kari mu mujyi ese abaturage baracyicira isazi mu jisho bamwe na bamwe none ngo igihugu kirakize ngo nta nkunga gikeneye nicyo cya mbere gikize ku isi yego ni muri Eden ubwo mbega banafasha Amerika kandi bakize kuyirusha kandi ubu abaturage bakajya muri komenti bati cyane none harabako ntabwo ntekereza ko hari umuturage wawe tajya warabizi ko bamerewe nabi agahinda gashira kandi ari bagara akaba atuye hariya ko kazanabiyicira. Ambasade y'u Rwanda muri Mozambique nayo yasabye abanyarwanda babayo n'abahasura kwigengesera bimeze bite harimo harabereye imyigaragambyo irimo n'urugomo yakurikiye amatora yabaye ku itariki ya cyenda nibwo batoye perezida usimbura Philippe Nyusi. Philippe bamugweho nta nubwo ari yongeye kwiyamamaza hanyuma kwa 2024 nibwo komisiyo y'amatora muri icyo gihugu yatangaje ko Daniel Chapo w'ishyaka n'ubundi risanzwe riri no ku butegetsi ariwe watsinze amatora ku majwi 70% ahigitse abarimo witwa Venancio Mondlane w'ishyaka ryitwa Podemos we wagize amajwi 20%. Nyuma rero gutangaza ibyavuye mu matora hahise hakurikiraho imyigaragambyo ivanze n'urugomo harimo birara mu maduka bakangiza ibintu bakayasahura yaba y'abanyamahanga n'ay'abenegihugu harimo rero n'abanyarwanda ibyo bikorwa byagezeho amaduka yabo basahuye bakangiza ibintu byabo ambasade rero yabihanganishije ariko inabasaba kwigengesera yaba abahatuye n'abahakorera n'abajyayo n'abahagenda ubwo basabwa nyine kuba muri ino minsi ubwo igihe tansiyo zimeze nabi
kuba bapungujeho kidogo kabagenjeje gakeye cyane cyango bisabagwa nabi ibi bintu ni hatare Zambique ni mwana ariko hadasanzwe ibibazo n'ibindi cyane sinzi cyabiteye ariko reka turebe ko hari igihe byakemuka vuba Imana ina nabarinde bibiriye mu bibazo bwabo busanzwe nabo bagiye kwitera ibindi cyane henshi muri Afrika iyo habaye amatora akurikiraho ibibazo hamwe na hamwe turi mu bantu bagira amahirwe menshi cyane ariko u Rwanda rufite Imana bati kuko karirimbura gakunda nawe cyane ariko mana we abadepite bari bamaze iminsi itatu murabyibuka mu karere ka Gicumbi n'ahandi bagiye rero basoje uruzinduko rwabo bifatanya n'abaturage mu gukora umuganda mu muganda rusange aho batangiye umushinga wabo wo kubaka ibiro by'akarere ka ubwo ni ibiro bikuru karere ka by'akagari by'akagari nibyo rero bari bagize ngo Gicumbi igiye kubaka kandi karere n'agashyashya ifite katarambara imyaka n'itatu ako abadepite ndabona baragizeho umusingi wa danje oya ariko ibikorwa barimo nisawa nk'uko umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame yabasabye ati mwegere abaturage ubuyobozi bwegerezwa abaturage rwose ibi ni sawa bakomerezaho ntibazabe nyine ngo bategereze tubabone basuye abaturage kangahe muri manda y'imyaka itanu bamenyeka akazi kabo n'ukuza bakadusanga twebwe kuko nitwe bavugira nitwe n'intumwa zacu batwegere kenshi batwumve kugeza nyine igihe ibibazo byose dufite tuzaba twabimaze cyangwa twarangiye ariko ibi byaba biri sawa cyane rwose nimba kandi tunabashimiye urebye abantu barimo inteko ishinga amategeko na ni abasore kabisa baracyari bato cyane tugira amahirwe ntaba ari imihini mishya kuko ejo bundi nibwo barahiye ndashaka kuzamara nk'umwaka umwe ntiwongere kubabona bikaba birarangiye oya ntacyo haba hasigaye indi njya bicara hariya mu nteko nyine oya rwose uko babikoze ntibakomerezaho ubwo buriya nimba barashyizeho ibuye ry'ifatizo barakurikizaho no kubaka bagena ahandi wabashimira se kugira ngo si ibyo turagushimiye natwe hari umuntu wigeze kuvuga ati sijye wahera hera umugani dushimira abantu twabanye kuva mu gitondo harya mu kanya nongeye batamo amakuru mu kanya ku isaha y'isaa sita n'igice nta nimugoroba saa mbiri